Mumahanga no muwatakuzi. Iyo neza nzayivuga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ubwo nimba ngusondetse uri hangana. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Nongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiye muri hirya no hino. Mbanje kubasuhuza cyane mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwe tubana kenshi, mwe mwakoze subscribe mbashimira, nawe utarekuye gukora nkwibutsa ko wayikora. Nkuko bisanzwe ni Jackie Flora muri kumwe, rero uyu munsi ni umugisha, twagira umugisha wo kubana n'umwana wavutse. Reka tubivuge gutyo. Twagira umugisha kubana n'umwana wavutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11. Ni ukuri Uwiteka hari umuntu yashyize ku isi kandi w'umumaro ku bantu benshi. Reka rero ndi kubatera amatsiko, muhe ikaze atangira twibwira, tuguhaye ikaze cyane muri studio zacu. Murakoze cyane. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro iyo yaremye uyu musore mubona ahangaha. Watangiye kubwira abantu badukurikiye. Amazina nitwa Prosper Nkomezi. Ndakijijwe nsengera mu itorero rya Zion Temple. Ndi umuririmbyi. Yego. Nkuko twababwiye ni ukuri uyu musore mubona aha yavuze kuri itariki 26 n'umugisha, ntagavuka wenyine, avuka hamwe n'undi muntu ukomeye, umubyeyi wacu, umuyobozi wacu, perezida wa Repubulika y'u Rwanda, tuboneye kumubwira ngo isabukuru nziza. Prosper, Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Shiro TV dutangiye twiragiza Imana, uyu munsi bwo turanashima Imana kuko yakugejeje kuri iyi si kuri uyu munsi, ni iby'umugisha cyane. Amen. Reka tubahe Imana dusenge. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, twongeye kuguha icyubahiro, turakubashye cyane kuko uri Imana igira neza, Imana ivuga bikabategeka bigakomera. Wowe uri Imana yavuze ngo Prosper agomba kubaho itariki nk'iyi ngiyi. Ni ukuri warakoze Uwiteka kuko yahembuye imitima ya benshi. Ni benshi nyaguhora ku ngoma, yahembuye imitima bari bababaye, bari bihebye, benshi bari bagiye kwiyahura data bakagaruka kubera indirimbo ziwe. Ni uko ibyo turabigushimiye Uwiteka nyaguhora ku ngoma. Ngaho Uwiteka turamukwetse ubwo ari mu studio za Shiro TV, n'ukuri tumusabiye umugisha utagabanyije w'umwanya wiwe, kandi nyaguhora ku ngoma nk'uko ikintu tugiye gukorana ngo wururuke uzube hagati yacu abari bubana natwe. Ngaho komeza ubane natwe muri byose, cyubahiro n'ishimwe n'ibyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Aho watubwiye ngo uri umuririmbyi, watangiye kuririmba ryari? Natangiye kuririmba 2014 nibwo natangiye kuririmba. Nibwo watangiye kuririmba? Ariko muri cyace, muri korali. Ariko na 2017 nibwo natangiye career solo gukora njyenyine. Ese hari amatsinda waba warigeze wenda ubanza kunyuramo cyangwa na makorali muri eglise? Nawe muri korali muri eglise nabagamo icyo gihe 2015, ari na ministeri navuga ko ariyo naboneyemo umwanya uhagije wo guprepara, wo kwigiramo gusenga, wo kwigiramo gushaka Imana ndetse no guhimba. Icyo gihe yitwaga Horebu Ministries, witwa Rio. Naho ngaho hantu nabarizwaga cyane. Okay. Ese wowe icyo gihe wari muri korali uza kuvamo, wumva ko ugiye kurimba ku giti cyawe, wabitangiye wese wumva ko ugiye kubikora nk'impano ikurimo cyangwa ari kubikora nka business? Oya, ahubwo ni umuhamagaro wari ugeze, kuko nta nubwo navuye muri korali ko mfite urusengero nsengeramo, ariko ni igihe cy'Imana cyari kigeze umuhamagaro. Hahandi wumva nta mahoro ufite, utarakora ikintu wumva kikurimo, navuga ko ari umuhamagaro. Abantu benshi bakurikira indirimbo zawe, ese ibihangano ni wowe ubyiyandikira cyangwa hari abantu baba bazi kwandika ariko batabasha kujya muri studio bagatanga indirimbo, we byawe bimeze bite? Ni njye uziyandikira. Impano se yaba ari iyo mu muryango cyangwa ni ibintu wowe waje kwiyumvamo bije gutyo? Sinzi ko navuga ko ari iyo mu muryango. Mbona pourcentage nyine ari ituruka ku Mana, ko mu rugo ntabwo ari abantu benshi baririmba, ariko mu muryango abanko hari abanko baririmba banahimba. Nkiri umwana mutoya barabikoraga, ariko mu rugo iwacu ni njye njyenyine. Ni ukuvuga ko ni impano y'Imana. Wenda wayituduha akapera gato ku bantu bashobora kubona Nkomezi hano ariko batazi, hari indirimbo ushobora kuba uzi ko utazi wayiririmbye. Reka rero tumuhe ikaze, wenda tunyurizeho nk'indirimbo ye karibu.
Nzayivuga ineza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayivuga nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza nzavuga iyo neza nkiriho murakoze cyane murakoze nawe ese nkomezi umaje kugira indirimbo zingana gute kugeza ubu mfite indirimbo nyinshi ariko nabivugira muri album mfite album imwe na muri umwaka ushize 2019 hari niya kabiri ndimo gukoraho muri iminsi ese hari umuntu ugira inspiration yo guhanga wenda ari nk'ubuhamya bw'umuntu afite wenda gahita akoramo inkuru akakoramo indirimbo ese wowe inspiration yo guhanga ibihangano byawe ko twumva indirimbo zawe kenshi ni indirimbo nziza ziba zifite message iyo inspiration iza gute Navuga ko inspiration iza mu buryo bwinshi butandukanye ari gihe ushaka kuganira n'umuntu akakubwira story y'ubuzima bwe ukaba wakoramo inspiration ugakora indirimbo hari gihe ishobora kuja mu gitaramo muri concert runaka umuntu yaririmba nkumva inspiration iraje hari gihe najyaga muri concert nkumva inspiration iraje ngasohoka gatoya ngafata record muri telefone hanyuma nkaza kwirangiza ewe ari muri concert ukaza kwinyabya nk'ahantu ngasohoka nyine gatoya ngafata record kugira ngo ntaza kubyibagirwa hari gihe ugira na presence n'Imana ufite ubusabane n'Imana uri gusenga nabwo ukaba inspire navuga ko ari muri ubwo buryo akenshi inspiration ikunda kuzamo ese kugera uyu munsi ni bizi concert maje gukora ku giti cyawe wowe ubwawe wateguye nka Prosper ni concert imwe kuva natangira 2017 nakoze igitaramo tariki 7 kwezi kwa 7 nibwo nakoze concert yanjye ya mbere so nta ndakora ariko nagiye nitabira ibindi bitaramo by'abandi bantu wagiye hari ama concert y'abandi ndagiye witabiramo icyo gitaramo cyabereye hehe cyambere cyabereye muri Serena intente ya Serena cyabaye igitaramo cyiza cyane ndatekereza ari waje nawe byagenze cyane nk'umuhanzi iyo utegura igitaramo cya mbere uba wumva hari ukuntu wifuza ko bimera mbese uba wumva ufite inzozi icyo gihe mbese iyo konseri iba ibintu wakekaga warabibonye cyangwa wabonye ibyari birushije ku byo wakekaga nabonye ibyari birushije ibyo nakekaga kubera ko ikintu cya mbere kugitegura biragora ufite impungenge ariko nari nizeye ko Imana iri bumfashe konseri ikagenda nk'uko nabyifuje kandi byagenze neza vraiment mu by'ukuri twagize ibihe byiza n'uyu munsi turacyahura n'abantu kambwira konseri yawe ntagirashira ubwo ni ubuntu bw'Imana gusa ibagiriye abayo nihe ndirimbo wenda ya mbere nimba ubyibuka ya mbere wasohoye bwa mbere kuko nkeka ari nayo abantu benshi bagiye bakumenyaho ni iyihe wenda watunyuje za kapera ukayiririmba abantu badukurikiye wenda bakayumva ni indirimbo yitwa Sinzahwema hari abajya bayita ngo wamamara yamamara niyo ndirimbo nahereyeho ariko nayitangiye ntarabaridi cyane kwinjira muri kariye solo numvaga ari message Imana impaye nja muri studio kugira ngo bwa butumwa Imana yampaye bugire abandi bantu benshi buri bufashe ariko nyuma yabwo nibwo abantu bamaze kubyakira neza feedback ari nziza havuga ibi bintu n'iby'Imana ngomba kubikomeza noneho nkomerezaho kugeza nkoze album yose so niyo ndirimbo nahereyeho watunyuze wenda kapera ya amamara aravuga ngo amamara wamamare amamara wamamare sinzahwema kuvuga ineza yawe mwami ibyo ukora birenze ubwenge bw'abantu
Okay. Murabyumva umbese na kapera kari original nta byuma mbese amajwi y'umwimerere murazana komeza mukuri iki ndirimbo zo kuri screen hano harya ugize video zingahe uyu mwaka nibwo natangiye kuzikora maze gushira hanze video enye mbatareshano hari yitwa nzayivuga yitwa singitinya hari na collabo twakoranye na Gentil yitwa ndaje hari n'indirimbo nashize hanze ejo ya urarinzwe ya live recording twako ni gitaramo twakore ihuye noneho turabifata dufata amashusho ibyo bihe tubisangiza abantu navuga ko ari video enye zimaze kujya hanze nka nkomezi ese nuwuhe muhanzi w'ikitegerezo kuri wowe ndufata nka role model hari uwaba ahari ni benshi navuga ahubwo umuntu wanye inspire cyane yitangira n'umugabo witwa Benjamin Dube muri South Africa nafata ku mwanya munini cyane ni kumva indirimbo zabo ngitangira na kane na gatanu hafi aho ndabakunda kugeza n'uyu munsi niwe muntu mbese uko inspira cyane watumye unabikora cyane n'umwe muri benshi banyinspira umaze kugira na collab n'abahanzi bangahe wenda muri gospel ni eshatu ni collab eshatu nima ntibeshe hari iyo twakoranye na Gentil iyo duheruka gukorana hari iyo twakoranye na Aime ndetse n'iyundi musore witwa Christophe aracari musha ariko twakoranye indirimbo nawe nihe message wenda waha abandi bahanzi bagitangira bakizamuka ko hano hanze hari abahanzi ubona bakiri hasi ariko bafite impano niki wababwira ikintu nababwira ni ukudacika intege gusenga gusoma ijambo ry'Imana gukora cyane no kudacika intege uru rugendo uyu murimo ubamo intambara nyinshi gutangira yiteguye ko hari byinshi azahura nabyo bikamuca intege ariko agomba gukomera agashikama kugira ngo ntazasubira inyuma no kudacika n'iryo banga kudacika intege gusenga no gusoma ijambo ry'Imana ese nkaba uri umwe mu bantu ba muri All Gospel Today ni groupe ibamo abantu batandukanye abakozi b'Imana abahanzi ni ubuhe butumwa wabagenera kuri uyu munsi ni umuryango mwiza ufatiye runini gospel yacu ndabakunda cyane kandi ubona harimo ubumwe no gushigikirana navuga ko ari Imana yabaduhaye Imana iba mugisha abantu rero bakifuza indirimbo zawe ni hehe bazisanga kuri social media YouTube channel Instagram Facebook bagira page zawe nitwa Prosper Nkomezi haba ari kuri YouTube channel yanjye niko yitwa hari Instagram ni Prosper Nkomezi ndetse hari na Facebook page yanjye ni Prosper Nkomezi okay uyu munsi rero Shiro TV ni umunsi nkuko nababwiye ni umunsi udasanzwe ni umunsi w'umugisha Shiro TV ikunda Prosper Nkomezi turamukunda cyane ni ukuri kumbona imusi yose igufata imbere ya kamera Shiro TV rero kuri uyu munsi none w'isabukuru yawe twatekereje nk'abantu babana n'abahanzi kenshi twumva ko aricyo twakora nka Shiro TV twaguteguriye cake yo kwifuriza isabukuru nziza reka akanya gato ndaje nyizane Zayivugineza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayivuga Zavuga kugira neza kwawe yo Aho zapa dihose Mumahanga no mubatakuzi
iyo neza zayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho siza ceceka kandi siza tuza kwa mama siyo neza yangiriye zavuga iyo neza kubakomeye bose zayiririmba iyo neza nk'uko rero nari mbabwiye ngo ndaje gato murabibona uyu ni Prosper Nkomezi afite gitari n'umuririmbyi nk'uko yavuze acuranga gitari agacuranga keyboard hano handitseho ngo happy birthday Prosper Nkomezi Shiro TV we love you turagukunda cyane kandi cyane twabonye nta kindi kintu dushobora kuba twakora twagira umugisha wo kugufatisha niyo ndakeka ari surprise ya Berhuwe nayo kabisa urumva umeze ute wambeshe nakubeshe ni none bon murakoze murakoze cyane ntabwo narinzi ko ariko bimeze gusa ndabashimiye cyane ndabashimiye Imana ibaha umugisha nk'uko bivuze murakoze uyu munsi rero ngiye kuririmbira ego ndaje ncane ndaje ncane buji waturirimbiye nanjye ubu rero ngiye guhita nkuririmbira mu kanya Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Nkomezi Happy birthday to you. Ijwi rya nyine nuko nge ntago ndumuhanzi. Ubwo nimba ngusondetse uri hangana. Imana iguhe umugisha mwinshi, mwinshi cyane. Urumva umeze gute? Nge ndumva nifuza kumva. Urumva umeze ndabona mbese tarabyumva. Ndishimye, ndishimye cyane. Nange nagenze mu kiganiro. Nyine ntago narimbizi. Nange ntago nzi ko wagize isabukuru. None se bingi bibi byaje gute? Ibi mbese nanjye sinzi ukuntu bimfatiye mu nzira tu. Menya amakuru ndi mu nzira. Thank you so much. Thank you too. Rero nk'uko twababwiye Nkomezi yagize isabukuru. Ni umwe mu bahanzi ba gospel. Njye njya nkunda kuvuga ngo tujye dushima abantu. Mujye mureka dushime. Dushime abantu bakiriho tukibafite. Kandi umuntu bitageze ku munota nyuma uvuge ngo ndamushima ngo yari gutya na gutya mujye mureka tuvuge abantu uko biri Nkomezi ni umwe mu bahanzi namenye ni umwe mu basore baca bugufi okay n'abandi baca bugufi ariko aritonze mukuntu bwa nta magambo menshi agira n'ubumeze kubona ibintu tuganira biba byagoranye ukuntu ariko n'abandi bose nge nkunda kuba nakora ibi bintu kuremera umuntu umunezero gutuma umuntu yishima kuri njye mba numva ari byiza ariko ndashima n'Imana kuba bibaye turi twembi muri studio na cameraman hano imbere nuko ibi bikaba bigenze neza ibana mu ijuru ndayishimye cyane mboneyeho gushimira Peter's Bakers niwe utugezaho amakeke meza keke ziryoshye keke ziba mbese zifite design zitandukanye ubu nta bintu byinshi biriho kuko bibaye mbese nanjye imbere ari surprise dushimiye Peter's Bakers nongeye no gushimira abayobozi ba Shiro TV bose bagize uruhare kugira ngo tunezeze Nkomezi kuri uyu munsi ni ukuri turagukunda cyane niki wasoza wenda ubwira abakunzi bawe muri rusange ndabakunda kandi reka mbashimire kuruhare bagira mu gusupportinga ibihangano byacu mu kudushigikira haba mu bitaramo haba kuduha encouragement ibyo dukora kuri bidutera imbaraga Imana ibahe umugisha ikindi nshimira ni Shiro TV murategura kandi murategura Imana ibahe umugisha menshi cyane kandi irusheho kubagura amen reka wenda nsoze nshimiye nuradukurikiye kugira ngo umubebe wavutse ahita na
duherekeza ku isengesho ndabashimiye mwese mwari mwabanye natwe muri kiganiro cy'uyu munsi udasanzwe undi wese tuzakora ikiganiro yagize anniversaire agemva ko ari makantu tu ndabashimiye cyane mwese mudukurikira kenshi Imana yo mu ijuru igibaho umugisha nkushimiye wakoze subscribe nawe utarabikora nkwibutsa ko wayikora nawe wanditse subscribe ukibuka kazogera ndetse hasi no kuri tubasajya ama commentaire watubwira hari abari bifuje ko twazana nkomezi twamuzanye ese ubutaho urifuza ko nazana nde wundi ukamubona hangaha imbere yawe nuko ndabashimiye cyane Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ndabakunda nakagaruka reka dusengere abantu bari badukurikiye kariho mana turagushima tugaye icyubahiro ku burinzi bwawe bwa buri munsi kuba turiho n'ubuntu bwawe kuba turiho n'imbabazi zawe tugaye icyubahiro turasabira abantu bose badukurikiye ngo bagirire neza ubaho umugisha uhaze kwifuza kwabo byo bagize iminsi basengera mwami imana yacu babonera ibisubizo gukura umubyeyi mwiza uri umwami w'abami natwe turabana bawe mwami turakwizeye kandi mwami imana wacu umuntu wese ukurikiye kino kiganiro umukoreho umugirire neza none n'iteka ryose amen, amen.